Josephine Nirere. Amazina yanjye nitwa Tuyishimiye Norbert. Jenny Chels Iradukunda from Rwanda. I have enjoyed the first week of being here. The whole sessions and discussions were interesting. For me, it was good to learn about the peace building topics. Muri kino cyumweru kiri kurangira nk'uko twabyize, imbuga nkoranyambaga ni hamwe mu hantu abapfobya bakanahakana amateka ya Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994 banyura bayapfobya. The youth are many in our country. They also have access to social medias. They can also contradict the message of people who wants to spread hate on social media. Mbese kino cyumweru turangije cyari cyumweru cyiza cyo kwiyungura ubumenyi ku bintu bitandukanye. Twarebye uburyo Jenoside yatangiye, uburyo yashyizwe mu bikorwa, intwara bakoze Jenoside bifashije kugira ngo bayishyire mu bikorwa. Si ibyo gusa ko twarebye n'uburyo Jenoside yahagaritswe n'inkotanyi mu rugamba rwo kubohora igihugu. Bya bintu byiza twabonye ko natwe urubyiruko twaheraho tukaba intwari, atari uko umuntu ari mukuru cyangwa afite imbaraga, ahubwo ari uko umuntu afite umutima wo gukunda igihugu n'abagituye.